mwakoze mwebwe muhisemo gukurikira igicaniro TV. Tubafitiye amakuru yihutirwa, amakuru yaraye asohotse mu ijoro ryakeye. Noneho Padiri Nahimana arimo arasaba Abanyarwanda kumena amaraso kandi ayo maraso bakayamena mu gihugu cyacu. Uyu munsi ndashaka kubasaba batayo yo gufata Kigali nanjye. Ndashaka kubasaba batayo. Nundi bya gisirikare murabizi ko ntabikunda. Ngira basaba batayo abantu igihumbi gusa. Kimwe. Igihumbi kimwe ubu nicyo ngezeho. Iyo batayo kandi nayise n'izina ni batayo nyine yakagoma igihumbi. Igihumbi cyonyine. Yo bavuga u Rwanda bavuga ko ari igihugu cy'imisozi igihumbi. U Rwanda ni igihugu nyine cy'imisozi gusa. Wagira ngo ni imisozi gusa. Iyo misozi none ndashaka kwiyaho na zakagoma igihumbi. Ntabwo dushobora kureka ngo matora be gutyo gusa ngo haba ikintu kitwa amatora. Nishakira abantu igihumbi kimwe gusa bashobora guhindura ibintu. Politiki kugira ngo abantu bashobora kubwejagura, tukabwejagura, ivata rika turenga, umwaka ugashira. Turashaka abantu ubungubu bemera leadership yacu. Leadership yacu bakaba twiyumvamo, bakaba babona ibitekerezo byacu niyo byabituzuye bakabyongera cyangwa se bakatugira inama, bemera leadership yacu. Bemera guverinoma ngo ikorera mu buhungiro. Abantu bumva bafite ikintu kimeze nk'udusazi rwose. Numva nshaka kongera kubivuga ariko. Nagiye kuvuga ngo batayo y'abasazi bameze gutyo. Nkanjye basaze byo kuvuga ngo niba ngombwa tumene n'amaraso. Nk'uko rero nari mbivuze mu ijoro ryakeye, Padiri Nahimana yafashe umwanya wo guhamagara Abanyarwanda ngo kumena amaraso mu gihugu cy'u Rwanda. Yabivuze rero ati yakoze ikiganiro kirekire aho yavuze ati abanyapolitiki aho ngaho cyo kozeho turanamushima kuko atangiye kugira ibyo yumva. Yagize ati abanyapolitiki twirirwa tubwejagura, tuvuga dutumutwe. Yakoresheje amagambo menshi yo kuvuga ko muri politiki ngo ntaho bari kugera, ngo barabwejagura imyaka igashira indi kagenda ngo ntacyo bageraho. Politiki kugira ngo abantu bashobora kubwejagura, tukabwejagura, ivata rika turenga, umwaka ugashira. Ariko noneho ahubwo tubonereho no kuba twasaba ababishoboye bose ibihugu arimo kumukurikirana kuko yafashe umwanya wo gusaba Abanyarwanda ngo nibajye kumena amaraso mu Rwanda. Yavuze ati rero ndasaba abasazi nkanjye. Nawe yavuze ati ndi umusazi, ati ndasaba abasazi nkanjye. Nongereho kondo muri comment ahubwo hari abamwiyamye bavuga bati yego turagukurikira, yego turakumva ibyo uvuga ariko ntituraba abasazi nkawe. Ariko yavuze ati ndasaba abasazi nkanjye, abasazi igihumbi ngo burire indege ngo noneho bakagenda bakajya mu Rwanda kumena amaraso igihugu, bakagitera bakamena amaraso y'Abanyarwanda ngo kuko ibyo bavuga byose barabivuze kandi ntacyo bageraho. Yakoresheje avuga ati ndifuza za kagoma. Kagoma niba hariho batazi kagoma ni eagles, donc bya bikoko by'ibyanira. Ati ndashaka nk'ibyo bikoko igihumbi ngo bijye mu Rwanda ngo none tukazareba niba ngo bafunga abantu igihumbi. Ikindi kandi yavuze ngo bagiye kujya bajya ahantu hose hateraniye abayobozi, White House, Buckingham Palace, ngo aho hantu bakagenda bakahicara ngo kugeza igihe babafunguriye ngo nabo bakavuga ikibagenza. Icyo rero twasaba Abanyarwanda ni ukutumva uyu mugabo kuko nk'uko yabyivugiye ni umusazi. Ko Abanyarwanda bafata indege bagataha, ibyo ni igitekerezo cy'abagabo. Abanyarwanda bashobora gufata indege bagataha nk'uko ari uburenganzira bwabo kujya mu gihugu cyabo, ariko uzajya mu Rwanda yishe ibyo Padiri Nahimana avuga akagenda yiyise kagoma ngo ubwo ateye u Rwanda agiye kumena amaraso y'Abanyarwanda, uwo si uwanjye. Uwo nguwo ntabwo igihugu kizamwakira nk'Umunyarwanda, ahubwo umuntu uzaza atyo akaza yumva ko aje kumena amaraso y'Abanyarwanda ntabwo bizamworohera na gato. Ngira ngo byagiye bigaragara inshuro nyinshi ntabwo ibyo ngibyo byagira uwo bihira. Ikindi kandi twibutse Abanyarwanda ko ntabwo Padiri Nahimana nk'uko abivuga nta kintu na kimwe azamarira Abanyarwanda. Ibintu byose musubize amaso inyuma murebe ibyo yagiye avuga
murebe ko ari kimwe cyagiye kigira icyo kimara abanyarwanda ahubwo ni ikibabeshya ni ibibasubiza inyuma mu bitekerezo ni ibibakuramo amafaranga yanyu muyamuha kugira ngo akomeze yigire ubuzima bwiza ubwo rero naho ngaho ndagira ngo mbabwire ko nyuma yaza kubabwira ukuntu azoorganiza urwo rugendo bwizo kagoma igihumbi zizatera u Rwanda ibyo nabyo mwitegure ko agiye kubakuramo amafaranga yibayobye nta uzatera igihugu cy'u Rwanda ubimugwa amahoro ikindi kandi simbona namwe n'umusubiza amaso ese indege zizahagurukira ese izo ndege zizajyamo abantu bahubuke mu kirere bagwe I Kanombe cyangwa hariho hose mu buhe buryo mujye mucisha ibitekerezo byanyu mu bwenge murebe ko ibyo ngibyo bikwiye Padre Nahimana nawe rero kankugira icyo nkubwira mu by'ukuri nk'uko uvuga ko uri umusazi ukwiye kujya kwivuza mu bitaro by'abasazi ukareka kuroga abanyarwanda abantu bumva bafite ikintu kimeze nk'udusazi rwose numva nshaka kongera kubivuga ariko nange vuga ngo batayo y'abasazi bameze gutyo nkanje buri gihe cyose uzajya winjira kuri YouTube ukatekereza ikintu mu mutwe wawe kubera ubusazi ufite hanyuma ukabutura abanyarwanda ngo bakunde bagukurikire ibyo nabyo birarambiranye maze rero abagize comment bakora bavuga ko mu byukuri atari abasazi kana Imana ngo ari ku ngo ntacyo bitwaye ngo baracyamukurikira ibyo nabyo ntaho bishingiye kuko nubwo muvuga ko mutari abasazi mukamukurikira ari umusazi ntabwo namwe muri bazima namwe muri abasazi murarwaye ukuri umusazi utari umusazi ntabwo wakurikira na Imana ibyo yagiye avuga ugiye ubikurikiranya kugeza kuri iki ngiki ahamagarira kagoma ngo ijana ibyo kandi ndagira ngo nabwo igihumbi ibyo ndagira ngo babwire ko ngo yavuze ngo rekagoma igihumbi ngo kubera ku Rwanda rwitwa urw'imisozi igihumbi ngo ubwo rero ngo ruzaterwa na kagoma igihumbi mwese rero niba mushobora kumukurikira uyu munsi mukamukurikira ejo mukamukurikira ejo mundi mwumva ibyo avuga mwaraza mukavuga ngo ntabwo muri abasazi nkawe ntabwo mbona aho mutani ni mu muveho ni mu mureke mureke kumukurikira kuko arabayobya cyane maze rero bari bakurikiye Channel TV kwagira ngo tubabwire ko nyine umusazi noneho ibye byarenze ihaniro murakoze cyane gukurikira igicaniro TV